Nyagasani Yezu nabane namwe. Inkuru nziza ya Yezu Kristo nk'uko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe umwe mu bigishamategeko yegera Yezu aramubaza ati, itegeko riruta ayandi ni irihe? Yezu aramusubiza ati, irya mbere ni iri ngiri, tega amatwi Isiraheli, Nyagasani Imana yacu ni we Nyagasani umwe rukumbi. Urajya ukunda Nyagasani Imana yawe n'umutima wawe wose, n'amagara yawe yose, n'ubwenge bwawe bwose, n'imbaraga zawe zose. Irya kabiri naryo ngiri, urajya ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Nta rindi tegeko riruta ayo yombi. Uwo mwigishamategeko aramubwira ati, ni koko mwigisha, uvuze ukuri ko Nyagasani ari umwe rukumbi, kandi ko nta yindi Mana ibaho uretse yo yonyine, kandi kwikunda n'umutima wawe wose, n'ubwenge bwawe bwose, n'imbaraga zawe zose, ugakunda mugenzi wawe nk'uko wikunda, ibyo biruta ibitambo n'amaturo byose. Yezu yumvise ko amushubije neza, aramubwira ati, ntabwo uri kure y'ingoma y'Imana. Nuko ntihagira utinyuka kongera kugira icyo amubaza. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Padiri wadusobanuriye ivanjiri mu gitondo kuri Radio Maria yatwigishije akantu keza nanjye nshaka kubabwira. Ubundi hari inyigisho abantu benshi bari bazi ko ngo Imana ikiriza mu kwiheba. Urumva ari inyigisho yari yagiva cyane mu barokore. Yabikosoye avuga ko Imana ntabwo ikiriza mu kwiheba, ahubwo ikiriza mu kwemera. Ntabwo Imana ikiriza mu kwiheba, kuko nta kintu cyiza cyava mu kwiheba nyine, ahubwo Imana idukiriza mu kwemera. Abakomeza kwemera kugeza ku ndunduro, kandi dufite ingero nyinshi. Isomo rya mbere rero muri kiriya gitabo cya Tobi gisomeka neza, n'uwadusomeye nawe isomo rya rirerire, ariko yarisomye neza ku buryo twakurikiye, nawe tubimushimire. Iki gitabo rero gisomeka neza kuko umva ari nka Roma. Abazi gusoma ibindi bitabo, iyo wamenye ko ikibazo kirahari, bariya abantu ari Tobi wakoraga byiza, ariko bikarangira ahuye n'ibibazo mu buzima, ahuye n'ingorane ikomeye y'ubukene ndetse no guhuma, kandi nta cyaha yakoze. Noneho n'uriya Sara umukobwa araguwe, nawe nta cyaha yari yarakoze, n'ababyeyi be nta cyaha bari barakoze. Mbese bashaka kutwereka ukuntu intungane bishoboye kugira ibibazo, kandi ari ukugira ngo nko guca mu isukuriro, ari ukugira ngo irusheho kugaragaza ukwemera kwayo. Sara rero mwumvise ibyago yari yarahuye nabyo, ko mu ijoro ry'ubukwe umugabo yapfaga, noneho akageza ku bagabo 7 bose. Nawe mwibaze icyo gisebo, mwibaze iyo trauma yo gupfusha abagabo mu ijoro ry'ubukwe. Ariko kuko Imana ikiriza nyine mu kwemera, ntabwo Imana ikiriza mu kwiheba, ikiriza mu kwemera. Muri iryo joro baratinyutse. Tobi aratinyuka, yaraherekejwe n'uwita Azarias, ariko yari marayika Rafael, marayika mukuru utabara nyine, unaherekeza abantu mu ngamba, mu mishinga ikomeye. Muzi ko bari amarayika bakuru, Mikayeli nyine urwanirira Imana ibitero, urwanya amashitani. Hakabaho Gabrieli utumwa nyine nka ambasaderi, utumwa n'Imana kujyana ubutumwa bukomeye, wajyaniye Bikira Mariya ubutumwa ni n'ahandi hose. Noneho na Rafael uherekeza abantu mu mishinga ikomeye, mu rugamba rukomeye, aho
ubutwari bugomba kugaragara. Ni nako byagenze. Noneho amufasha gusaba umukobwa wo kwa Raguel, noneho aramumuha nkuko byari byemewe, ariko ntiyabimuhisha kuko yari afite ukwemera. Ntabwo yari yihebye, yari afite ukwemera. Ati rwose umukobwa ndamuguhaye sinamukwima. Mwumva n'umuco w'icyo gihe ngo ni wowe muvandimwe wa hafi. Ubu twe tubara amasekuruza arindwi kuri papa na mama. Ariko bo iyo byabaga ari hafi, kandi iyo biri hafi twe tubyigizayo, kuko ubumenyi bwagaragaje ko iyo abantu bahuje amaraso nyine abantu bagira ikibazo cy'amacugane kandi kikaba ikibazo. Ariko bo siko byari bimeze, ahubwo umuvandimwe wa hafi niwe wabaga asa nk'ufiteho uburenganzira kuri uwo mugeni. Yaramumuhaye rero nk'uko itegeko ry'abakurambere ryabo ryabivugaga icyo gihe, ariko amubwiza ukuri. Yari afite ukwemera rero. Bakubwiye ko uwo muntu ukunze ko yica abagabo, ko amara abagabo, nawe watinya. Ariko yari afite ukwemera, yari afite ukwemera. Ahubwo bakora iki? Barasenga. Iri sengesho turarikunda cyane. Iyo abageni tubahitishijemo iri sengesho bararikunda, bakunda kurikoresha mu masomo y'ubukwe. Sara arahaguruka maze batangira gusenga no kwambaza kugira ngo baronke umukiro, batitaye ku byabaye mbere byose. Nuko Tobi aratangira aravuga ati uragasingizwa Mana y'abasokuruza, n'izina ryawe riragahoraho risingizwa ubu n'iteka ryose. Habwa impundu mu ijuru, kandi n'ibyaremwe byose nibigusingiza iteka. Niwe waremye Adamu, umuremera Eva umugore we, bamubere umufasha, amubere n'inkunga, kandi niwo witwa umuntu wese avukaho. Ni wowe wavuze uti si byiza ko umugabo aba wenyine, reka tumuremere umufasha umeze nkawe. None ubu rero uyu muvandimwe wanjye simushatse nk'umugore kubera irari ry'umubiri, simushatse kubera irari ry'umubiri. Abashakana baruzarwanya icyo kintu. Abashakanye kubera irari ry'umubiri ntabwo bitinda, babubakiye ku musenyi. Ahubwo mbigiranye umutima uzira uburyarya, utugirire impuhwe ari we nanjye, maze tuzajyane mu zabukuru. Bavuga icyarimwe bati amen, amen. Nuko bombi bararyama kugira ngo bararaho. Birangira neza. Muzi ukuntu byageze aho. Noneho ari Tobi atahana umugeni na se, nawe marayika Rafayeli aragenda aramukiza bwa buhumyi. Noneho kandi n'ubukene nabwo burakira, kuko aho kwa Raguel hari ukuntu yari yarabikijeyo amafaranga. Noneho ubuzima buba bwiza. Ese birangira neza nk'aya mafilimi y'Abanyamerika, ubona ibintu bitangiye bikomeye, bigoranye cyane, ariko bikarangira neza, happy end, birangira neza. Natwe rero Imana ntabwo idukiriza mu kwiheba, ahubwo idukiriza mu kwemera.